help me. Nobody ever helps me. Do it all myself. Every fucking thing I do it myself. Ukuntu abaturanyi bacuranga imiziki iri gukubita inzu z'abandi zigatitira. Rebe imiziki iri gukubita inzu, imiziki iri gucurangira hirya hano, urugo rw'abandi rugatitira. We, hari amabafure abavuga kumbura urugo turimo, bisa nkaho bamuhaye préavis. Uri muri uru rugo bamuhaye préavis. Taraji P Henson uramubona, ariko we dutangiranye ari hano ariryamiye n'akana nyandikiye bazi ko afite igisasu. Out there. Urakeka bari gukora ikibanza bari abapolisi? You want a peppermint? Urashaka peppermint? Is that where all the peppermints go when I put them out? Urumva ibyo ari byo gusa mubwira. Please, I know I can help a Ese wigeze kureba filime ikagukomeretsa umutima ariko ikanakwigisha ikintu cyimbitse? Ese wigeze kubona umuntu usa n'uwatakaje byose kugeza n'ubwo isi yose imuhindukirana, maze agafata icyemezo kimeze nk'ubusazi? Iyo filimi yitwa Straw. Iyi ni filimi y'icyamamare Tyler Perry, yasohotse muri Kamena umwaka wa 2025, iri ku rubuga rwa Netflix ndetse no ku Banyarwanda. Rock ino filime yarangije kuyisobanura. Ni inkuru ishingiye ku buzima bw'umubyeyi nk'uri kurwana n'intambara atavugwa, arwana n'ubukene, agahinda n'isi itamwitayeho, arwana n'icyo yabuze ariko byarangiye atari mu bintu yari yarabuze, ahubwo yarabuze igice cy'ubwe. Ubu tugiye gusobanukirwa n'iyi filimi ivugisha amarangamutima y'abantu. Icyo ngusaba ni ukubana nanjye mpaka ino video yarangiye. Reka nkwibutse ko iyi channel yitwa Rukezo, tukaba tukugezaho ubuzima bwa star batandukanye bakinnye amafilimi, tukakubwira filimi bakinnye ku buryo utazizi byagufasha kuzireba. Niba wumva uri interested ko twajya tubana, kanda subscribe maze ufungure inzogera kugira ngo udacikwa n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi. Reka dutangire n'inkuru yacu y'uyu munsi tuvuga kuri filimi Straw iri kuvugisha abantu benshi muri ino minsi nyuma yo gusohoka. Filimi ya Straw ikurikirana n'inkuru ya Jania Wilkinson, umukobwa w'umubyeyi umwe wugarijwe n'ibibazo, yabuze akazi, yambuwe imodoka n'umwana we akuwe ku ishuri kubera amafaranga. Abakozi ba banki bamukinze urugi, nta muntu n'umwe umwumva. Ariko mu gihe abantu bibwiraga ko asigaye yiyoroshya, nibwo Janiya yinjiye muri banki, afata abantu h'ingwate. Yafashe icyemezo cya nyuma gutuma isi imwumva uko byagenda kose. Ariko se koko ni amafaranga yashakaga cyangwa hari ibindi bikomeye biri muri iyi nkuru? Ibyakurikiyeho ni ibidasanzwe. Janiya ntiyafashe banki kubera amafaranga gusa, ni ubuzima bwe bwose bwari bwaramurambiye, uburyo yirirwaga yiruka asaba ubufasha ntihagire umwumva, byageze n'aho atangira kubona isi nk'aho yamutereranye, afata banki nk'ahantu ahagararira ubuzima bwe. Si icyaha gusa, ahubwo ni cry for help. Muri filimi tubona Janiya ari kumwe n'umwana we Alia, abwira abantu ko hari ikimuzinduye kurengera ubuzima bw'umwana ndetse n'ubwe. Ariko uko inkuru igenda isobanuka, birangira tumenye ko Alia atakiriho. Icyo twabonye cyose cyari hallucination. Amarangamutima ye niyo yamuteye kumva ko ari kumwe n'umwana we. Ibi nibyo byerekana ihungabana riremereye. Straw ntiyari filime y'amakimbirane gusa. Tyler Perry yayikoresheje nk'ijwi ry'abarwaye depression n'ihungabana bitavugwa. Yerekana ukuntu sosiyete yirengagiza abantu bari mu kaga, cyane cyane ababyeyi bonyine. Iyi filimi yibutsa ko umuntu adakenera gusa ibiryo n'amafaranga, ahubwo akeneye n'urukundo, kumvwa n'ubuzima bwo mu mutwe buhagaze neza. Iyi filimi umwanditsi yayubatse mu buryo butandukanye. Umwanditsi yayubatse mu buryo utapfa gusobanukirwa vuba. Ibirimo byose bigira icyo bisobanuye. Ibirango bya banki, imyitwarire ya Janiya, ukuntu abapolisi bavuganaga n'abafashwe bugwate. Ariko igitangaje nyamukuru, umwana ntariwe. Byose byabaye mu mutwe wa Janiya. Uyu mwanzuro wanyuze benshi. Hari abavuze ko ari ending nziza cyane. Straw si filime y'amagambo menshi cyangwa ibikorwa byinshi. Ni filime ivuga ku kurwaruka n'ababyeyi bacitse intege. Ivuga ku buzima bwo gukunda ndetse no gukundwa, no ku giciro cy'amarira tutavuga. Uramutse warigeze kumva ko isi itakwitayeho, iyi filime igukubita ku mutima, ikakubwira iti: "Uri umuntu, uri uw'agaciro." Tyler Perry na Taraji P Henson bakoze filimi itazibagirana. Iyi filimi, niba uri Umunyarwanda, ushobora kuyisanga kuri website ya Rocky, yamaze kuyisobanura. Wakoze kunkurikira. Niba iyi video igushimishije, kanda kuri like, ukande subscribe, maze ufungure inzogera kugira ngo udacikwa n'ibiganiro tubagezeho umunsi ku wundi. Hamagara Gustave niko nitwa. Ciao ciao, hasta la vista.